Zaburi nshya. Mana igira neza, Imana ifite ubutware n'ubasha n'ubushobozi yitwa ndigura karamishimwe ni ryawe. Aya masaha ni akanyamwami turi imbere y'amaso yawe, turi imbere y'ubwiza bwawe murengeza ubugingo. Tubabarira uko watubonye ejo n'ejo wowe nawe ukebwe umwami. Nacyagiye na ka kandi ko tugiye gutamba ibitambo byacu, Mana ubyishimiye kuri uyu mugoroba. Akanya kagaga nk'agato mwami, ubane natwe kandi tugirire neza. Oh, witeka, w'Imana igira neza. Wabarira igihugu cyacu, wabarira Abanyarwanda. Ora hirya y'igihugu nayo hino yacu mesi ya mwiza hagati mu gihugu wabona abantu b'umukunzi wanjye. Wahiye urukundo bwa mbere. Urukundo rwa mbere twararunyazwe, Mana wongere urutugarure mu mitima yacu. Kandi utugirire utinde kuruhanya, utinde gutegana imitego, kandi utinde umudayimoni wo gupinga. Hayi Mana, twumva uri mu ijuru ryawe. Urakoze witeka, genzura imitima y'isi yose kugira ngo uyigirire neza. Hakurya no hakuno, abarushye n'abaremeye mwami baruhure. Kuri Imana igira neza. Babandi babagwaneza bakita kuri bene se bagikunda bene se. Ha de mora detayi, wagenderere kandi wagirire neza. Urakoze Yesu, ndagushimye kubyumvishe. Singwata ngutegeka mwami, sabye bike nk'umuntu ubyishe dore ubuntu mu izina ry'umwana ukora Kristo mwiza. Amen. Ubwiriza igice cya kandi murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibibi n'imiruho byo muri ubu bugingo. Subira inyuma mbona iby'agahato byose bikorerwa munsi y'ijuru. Mbona n'amarira y'abarengana babuze kirengera. Ububasha bwari buri ku bafite n'abarenganya kandi ntibari bafite uwo kubahumuriza. Reka subiye inyuma mbona iby'agahato, yego, mbona n'amarira y'abarengana, ububasha bufitwe n'ababarenganya. Ongeraho gatoya ngo kandi ububasha bufitwe, mbona n'amarira y'abarenganya babuze kirengera. Rekeraho ngo ijuru ryatabaye. Turatabawe. Vuga ngo turatabawe. Turatabawe. Ni ijambo. Ni ijambo ry'Imana. Ntabwo ari ijambo rya data wambyaye kanaka na runaka na nyiranaka. Ntabwo ari ijambo rya mubyara wanjye. Ntabwo ari n'ijambo ry'inshuti yanjye runaka dukunda namagara ntusige. Burya umwana w'umuntu arahinduka, ariko iryo jambo ryo ryatubye n'iryo twakuriyemo ntabwo rihinduka. Haleluya. Ngo ni uko subiye inyuma mbona iby'agahato. Dutangiye dusenga Imana. Haleluya. Kandi Imana irumva. None ngo mbona amarira y'abarengana, ububasha bufitwe n'ababarenganya. Muri neza bahari havuga ngo mera ko n'abagorotswe n'abatigeze kunabaho. Muri bice bitanu by'umubwiriza havuga ngo inda zababyaye uzasoma uzayibona. Ngo zitwe neza zavu. Umva Imana uyenge ivuga gutyo. Yemwe bantu b'Imana, hakugiye ntakuna mutumwe, mwumvira ijambo. Mwara cyane cyane ababyeyi. Abakenyezi twareke cyo tugarukira Imana. Mwarese tugasenga no tugakundana. Gucyahana ntago ari ngombwa. Mwarese kwizuza umukobwa cyaha. Hari abagore bigize bakaganga. Urambona nange ndi umugore nakenyeye, ndi umubyeyi, ndi nyina w'abagore, ndi nyina w'abakobwa. Nakenyeye naryoshye naguwe neza. Umuntu w'Imana asati. Ndaje mbabwire. Ngo ujya kumukubara rwanyi ngo natwe turabantu b'Imana. None se niba ukirenganya umuntu umure mu nzu y'Imana. Niba ukirenganya umuntu uturanye. Niba ukibonamo kanaka utibonamo umuntu ngo umwiyumvemo, reka nkubwire ndimo nzanye n'umukobwa ari imbere ya nyinshi tuyanye, ntari nzi tutaherukanaga, twebwe twamupfukamunwa ntawumenye undi, niko wajya bavuga. Ariko twebwe abana b'Imana twebwe twabwambara, ntabwo nko kumenya mwene siko. Ngiye kumana umubwira umusore w'urunkane, kiriya kijyana tujyanye nacyo, kiriya kijyana kiri imbere yacu, ntabwo wenda mukunze cyane. Kumbi yari mwene data, ntinuba ufitanye umwe n'uriya muntu ukazi tutavuganye, ufitanye umwe nawe. Kumba ngiye kumva urampamagaye ngo Esther. Ariko bantu b'Imana mwarese tugajyana ubumwe. Abana b'isumo byose babyawe n'Imana. Yiba ari cyo twanava tugasenga n'Imana. Ndagira ngo iri jambo rinkuramo bya mukushi na za jaruzi. Niba ugifite jaruzi uri umuntu w'Imana, ntabwo uraba umuntu w'Imana nyakuri wemerwa n'Imana. Reka wemerwe n'Imana wemerwe n'abantu. Nubwo ari umwe bapinga, ni ukutamenya ni uguhuma. Usenge hano kugira ngo bahumuke barebe. Barebe bitegereze umurwa mwiza Yerusalemu. Umurwa mwiza. Abapasitori bajya bambwira, bajyaga bambwira hambere tugitiranye n'amatara dutandukanya ngo bakenye insengero. Batari kuri muntu wacu ko ari we afite umwuka w'Imana muri we. Abantu b'Imana murimo guhumura, kirirwa mubaririza.
Nago ari itangaza ni Imana ikora. Reka mbwira babavuga butumwa. Bereza dusangiye gucunga dusangiye umuntu w'Imana. Ntitugapingane. Ahubwo hajye habakuzuzanya no guhugurana. Neza nk'abana b'Imana duhugurane ijambo ribabaza rikomeretsa turyirinde. Se iryo jambo reka turisome ugere na Bibiliya. Njye nabwira ngendana n'ijambo ry'Imana ngashaka kugira n'ubuyobozi butuyobora. Imana tugire neza. Kuko udakunda umuyobozi umuyobora ntaga kunda Imana atarabona. Udakunda mwana se basenga ntaga kunda Imana atarabona. Reka mbabwire tukishushanye. Eh nuko ivyo kibi cyaba cyakuba mu koko kijya kwa mwenesko. Ahubwo nibuhe na mwenesko kana mwambika reka turebe. Uyu ni umukenyero. Wo ni ngombwa yapfa umukamba tati kuramo. Kuramo umukenyero uhura mubyeyi. Ari mu kubintegese. Eh yo costume wambaye ukayikuramo gahe utayifite eh Imana yacu yakinisha wowe. Iyi nzu ubatsi kuvuna igipangu yereza umuvuga butumwa kimwe bavuba yemwe batanga inzu mwe Yesu abaho umugisha yemwe mujye mu habere suka amafaranga mwe Yesu abaho umugisha hari umuntu yamweza kuvuga kwicuka n'inzara ariko biterwa n'iki nuko bitaramenyekana nimugapfe gusebanya haleluya ndajya ngo nkingura imiryango ya Pentecote ADPR ADPR ryangwa ikinguka Imana ikorogoshe mu idukorogoshe mu bwonko bwatu uhishurirwe turaka impamvu dukuraho impamvu ehe Imana iramarushije kubaza byashyizeho bikurwa n'abana babantu Imana ni automatique ntagiye bona kubutoni Imana tugire neza reka somwe jambo kujya ngo ubure icyo ugenderaho na amagambo ari mu migani 15 imigani 15 umurongo wa mbere ntago mbatindiye ndaje dusoze haleluya tuzasubira mureke tukiri ijambo ryo mbere dukunda kuririmba aho no kunda baririmbyi makunda no gupiga amakosi n'ibyiza bwa n'akamaro kayo ariko kundi ijambo ijambo ry'Imana amen he soma wirebere murongo wa mbere imigani 15 murongo wa mbere yego gusubiza nyine neza bihosha uburakari ariko ijambo ribabaza rekiraho nubwo naho ndu munyamwuka tampe wa kera mwoza musa mu ntera ijambo ari birigomba kumvana mu mwuka rya purutujo rya buri gihe gatotezo gomba kunkura mu mwuka ehe amavuta njye amara kumeneka amazo kumeneka ngo kuri byangwa namaso y'uwiteka bitewe nande nawe mbwiye nabi nukubera kitubyara nabi ene data ni mureke tubwizanye kuri nk'abana b'Imana niba mbonye kimwe n'ukimbwire niba rukundesha niko ndesha niba rukurasha n'ukuresha ho niba nta butunzu ujya nuko nta butunzu ufite Imana irabizi icyangombwa ko dusaka ubwami bw'Imana no gucyanuka ibintu tuzabyongererwa Imana ishimwe cyane haleluya oho ntiwa ukivuga ibyo bintu uri umuntu w'Imana ngo kanaka ni mugufi cyangwa ni muremure nge ntiyangerera mu rugo nge sinana mucumbikira uriya ni mugufi ndashaka kuvugana n'abantu bari bari vugana n'abantu bose niko biri tubwira ngo mugire umwete wo kwezwa nuwo kubona abantu bose amahoro kuko utezezwa tazabona umwami Imana Imana tugire neza dusomye ijambo ry'Imana mu migani tubwira ngo kusubizanye neza guhosha uburakari ngo ariko ijambo ribabaza ribyutsa umujinya nubwo ari ndu umunyamuka runaka karaka impano runaka tampe ntago icyo ariki umujinya wabazi kureba ijambo ribi ni ijambo ribi mu kinyarwanda kurojyaho narivugabo n'abapagare bo cyangwa koko biranashoboka ijambo ribi riragatsinwa n'uwiteka madamu mutwana natunga mu rugo yiriwe iyo ngiyo cyumusuhuza mutware mwiriwe abatware bose nabonye nta mutware usa nawe haleluya mugaba mwiza oh haleluya mwiriwe mutemeze mututangire umufate nk'umutware wawe nawe mugabo umugore wawe umufate nk'umugore wawe Imana tugire neza kuko bagore banyungwa ari nk'inzabya mutangire abakristo muhindura imbumbo muhindura ingendo haleluya ubu nanjye Esther nafashe ingambo satane namaze kumumenya ngiye uko akora ibintu by'ibirangaza mubimenye ibintu by'inzaduka n'ibyose mwabimenye nimureka tugaruke ku gikumba hari ibyo twanyazwa hari ibyo twibwe dusigaze usanga Imana by'imihango tukajya kwigabura by'imihango nakonza gusanga n'isuka imbazi mukasangira mwashijinye ikiyundi yibuka ibyo yamukoze bibi mwibuka ibibi ahubwo ni mwibuka icyajyanye Yesu ku musaraba nimwibuka icyajyanye Yesu ku musaraba agakubitwa birayo bako byose mwikongera kumubamba abakozi b'Imana Imana tugirire neza haleluya ujya kumukuma ngo ntago nariye kwa runaka ngo nare ku mukozi w'Imana wishuza Yesu ku musaraba uroga bene sko uroga urogesha amagambo cyangwa se unarogesha nubwo mu kanwa Imana tugire neza twirinda gusuzugurana ikintu cyasuzugura mwene sko ikintu umva utakora pasteri kuko ariko numuvuga utamara runaka eh shoko numuvuga twa mukena yego bigaga bizwi fata neza kamwe nesko ariko kuri recommendation aho bahanditse
ako hafata ukiraho ngo bamaze gusuhuza abakozi b'Imana mukomere cyane umvaga bute ifemba y'ijambo ry'Imana nakanya gato nka guhumbya mbabwire mukuraho impamvu ya Maria mujye mu rane sitenagaramo yuko abantu cyangwa bankuzenga ibyo nibutso byambayeho bibi ara Maria yo nairize mbafitanye communication y'Imana n'iyo kikurangira mu Pentecote wabonye Pentecote nago manizwa nabanyu cyangwa abantu cyangwa banyambuye umugabo simanzwa nabanyiciye oya naho ni jewe uri umukristo ko yifite ikintu kitwa kamere yo kugira inzika bireke nabwiye umuhungu wange karebwe mwana wange siku bwabo nkiyamye kugira inzika mwana wange nize Imana yo mukasira mu nshuti yange mbana ni batatu ngirangira abana batatu bonyine ako bana bambyare bandi bana batoya Imana tugirire neza sinshi umuntu ugira inzika mwana data waburi hakurya ngaho cyangwa akuno no hakurya ufite iyo inzika kugira umuntu inzika wibuka ibyabaye bibi ni murakeho ngaho dayimoni yaradusutse duhenda ubwenge ikatwibutsa abacu bapfuye kera ugasagwe uhekenye umuntu kiri mu gituranye mbena gutora namutongo wanyu udateye agahinda ugatora nitongo ugasagujya ngo wowe kwicisha mwene sko abandi ngo barusha impano ndimo nzara mufite impano nyinshi imbere yanjye hano wowe ufite impano urafite impano ufite impano ariko mu mpa uzitonde ahantu usengera bamwe n'abamwe baguhekeye nuko utabizi nuko usabyo nyine ariko ukomera Imana yakwigize mwize kugira mu gari munini ngende no kiri umwana w'imyaka mikeye ariko ukomeye uko Imana gwagase mu byayo bihagarare muri za kugira neza n'aricyo kizagukora uzabigenda hejuru haleluya uzabigenda hejuru umwana w'Imana uzajya ubigenda hejuru ibara shimwe cyane nimugashishe Imana hari umwoje kuvuga ngo Esther akijijwe uvugyaje muri nabwira ngabe ne data ngo ariko baracyafite gusebanya kwa kusebanya ngo aracyafite ngo yego ngo arakijijwe ngo ariko ngo ni potsiye mu izina rya Yesu kandi Imana ngije urupotsiye reka nkubwire iyo umuntu muri Kristo Yesu aba ari cyari mu gishya nimba kera birangiye mwakira ijambo ry'Imana ryatewe muri mwe ribasha kubagirira umumaro mukomere ku ijambo ry'Imana kandi mubibye n'abandi bose hakurya hakuno umugabo Daniel wahari yabita mu byahi ndamushuhuje navuga ko usaba akoze ibimana ubu yabaye wo hejuru mbese ni nabona umushumba w'itorero rya byahi bamufungiye wawe ni kugasave Daniel wo kwa inoki bamufungiye agasave kiri umwanda muzi abandi bana bamugemura ku rusengero yafunzwe azize gushisori ako yumvise ko yahanwe n'ababyeyi ava muri gereza bamufungiyemo ku rusengero rwa Gasave agaruka iwabo kwa Danye kwa Inoke yaretse icyaha nawe urajya uzahoze gufungwa so no kwereka icyaha garukiraho ngaho mugarukira muraki ibyaha mwanga ibyaha bere data ndabwira bambona hakurya no hakuno twanga ibyaha urunuka ratwa mu ijambo ry'Imana hari amajwi mesa arimo kujya zibaza abantu ngo mureke tureke tugwe tureke tureke uburokore nuwo niyo kugerageza ntukareke Imana yawe mara tugire neza ryo zana kuraza n'ubusa abantu muturanye karitsi yuzuye mu busamu zayibona ako dusenga Imana bazakizwa ntukivuze ko bapfa nubwo arije bajye batugora ariko bifuriza agakiza k'Imana bifuriza kuza umwuka wera banezererwa Imana aha tugeze ku ngingo yo kurangiza ndimo gusoza abantu bajya bica ubukwe umukobwa runaka yabonye umufiance yabonye umusheri bakabyigana ngo kanaka nabasha kuntanga kuba n'umugabo n'ibishoka bagashaka icyica bwabwa bugashyirwaho upfuye ngo dore ra misatsi abandi ngo dore amatama ngo dore amatayi ngo dore amaso n'ufite ngo ni mushaka kumuvuga ko ari umugore abagabo benshi cyane ibyo yaraje yaje niyo ndwana n'abagore bica ubutumwa ngo uriya ntiyabona umugabo uranye sigaraho ngaho bazagutanga kuba n'umugabo kuko bitwaye neza abasore barabarambagiza cyangwa se saza barabarambagiza bakunda rekera kuvurungana senga Imana yawe uhagarare mu mwanya wawe kandi utegereze Imana uwo nguwo washinzwe ategereje Imana ntabwo uzi igihe yarindiriye ategereje Imana cyangwa igihe yasengeye Imana icyo yamusubije Imana ishimwe cyane Yesu abuzuza umwuka wera rero ntabarambira yaresita mwaganiraga ku ijambo ry'Imana dusomye ijambo riri mu migani dusomye umubwiriza irindi Imana atakwereka avuga ngo ikicuzo cyatumye kubumba cyane indema nanjye aho pastor atari nawe uhabe kandi mukunda abashumba banyu uwo mwana ari mu byahi iriza gisenye ndeka mbyara bari igoma bitonde ndakoresha ikinyarwanda none nka kiswa iri buvuge haleluya oya ndavuga mu kinyarwanda ah kamatera samye batumishi ba uko goma siku moja mutani wona hapa ku gari ya kisenye mimi Esther nyamibwa mutani wona mi batumote bose samini kufa ni kudanganya mimi eh oh
Ah, ni kudanganya bakasaba myigura kufa. Eh anakufa. Bangira bakasaba yuko mwizi. Atakwe akuna oh. Hakuna mimi mwizi yuko mutumishi wa Mungu hakiri kama hata wote laine gutumikia Bwana. Haleluya. Amen. Zahoza maso yange kuwiteka. Nzahoza maso yange kuwiteka. Waremye ijuru n'isi. Murangeze ubugingo. Uri igikoma ngoma. Ho, uri igikoma ngoma. Hehe, uri igikoma ngoma. Yehe, uri igikoma ngoma Yesu we. Oh, uri igikoma ngoma. Uri igikoma ngoma. Uri umwami w'abami. Ninde utakwizera. Ryabo bwo ntago ryaje ako munsi umwe muzajya muri sangori ba. Ntambaraga mfite yo kugikorera muzajya muri sangori murakoze Imana ba umugisha. Shuguje n'abari hano ku rusengero rwanyu rwa Gatenga abantu batuye mu Gatenga bose ndabashuhuje. Yo! Kire imigambi mimuyange mwiyabagaratiye bapfapfa batangije ibyo mwuka bakabera sujya by'umubiri Imana yaritonze iracheshura Imana yazanye mukaru yezu yangi kurebira kubona reka mbwira abantu bambyaje ubutumwa bangirwa mizindi imbaraga icyaha ni icyaha bene data ntitukegirwa batubyajije ubutumwa yemwe abantu babyaje ubutumwa mukaru yenzi muzi ibiyagenderagamo ho haleluya Imana yanyuze umwuka wera aho ndakivugira abashaka nabyitwayemo neza nacecetse nanze gutara mvurugusi nakomeje ijambo nabikijwe hano muri gewe numviye aho mwugo rusengero rwa nyigasave nkizwa Imana shimwe cyane abakozi b'Imana itoro rya depere pantekote mu macaci mwese ndabashuhuje Imana bagire neza gaturike Imana ibamera umugisha utagabanije kandi mwa abantu b'Imana ni mugira urukundo mwirebera ibintu Imana igiye gukora n'izi ndwango z'abakahebwe za corona kwenda Urakoze mwami Yesu. That's it. Hallelujah. Kubwo ijambo ryawe. Hano harundi mwene dafuye gukurikira nawe agiye kusaho. Hari ijambo agiye kuvugana nawe mwami. Abwira abantu hakurya no hakuno. Abakomeye naboroheje mwami. Amahanga yacu mana hirya hino ZABURI na ZABURI. Aho se mwami akora ibitangaza n'imirimo. Kuko Imana igeze nawe utagera no muri Zambia, Senegal. Aho se mana uhagere kuko Imana igira neza. Hallelujah. Ngaho mwami wawe umugisha urakoze mu izina rya Yesu. Amen. Okay, bye. Nzahoza maso yange kuwiteka waremye ijuru n'isi murangeze ubugingo uri igikoma ngoma ho uri igikoma ngoma hehe uri igikoma ngoma yehe uri igikoma ngoma Yesu we oh uri igikoma ngoma uri igikoma ngoma uri umwami w'abami ninde utakwizera ryabo bwo ntago ryaje ako munsi umwe muzajya muri sangori ba ntambaraga mfite yo kugikorera muzajya muri sangori murakoze Imana ba umugisha shuguje n'abari hano ku rusengero rwanyu rwa Gatenga abantu batuye mu Gatenga bose ndabashuhuje yo kire imigambi mimuyange mwiyabagaratiye bapfapfa batangije ibyo mwuka bakabera sujya by'umubiri Imana yaritonze iracheshura Imana yazanye mukaru yezu yangi kurebira kubona reka mbwira abantu bambyaje ubutumwa bangirwa mizindi imbaraga icyaha ni icyaha bene data ntitukegirwa batubyajije ubutumwa yemwe abantu babyaje ubutumwa mukaru yenzi muzi ibiyagenderagamo ho haleluya Imana yanyuze umwuka wera aho ndakivugira abashaka nabyitwayemo neza nacecetse nanze gutara mvurugusi nakomeje ijambo nabikijwe hano muri gewe numviye aho mwugo rusengero rwa nyigasave nkizwa Imana shimwe cyane abakozi b'Imana itoro rya depere pantekote mu macaci mwese ndabashuhuje Imana bagire neza gaturike Imana ibamera umugisha utagabanije kandi mwa abantu b'Imana ni mugira urukundo mwirebera ibintu Imana igiye gukora n'izi ndwango z'abakahebwe za corona kwenda Urakoze mwami Yesu. That's it. Hallelujah. Kubwo ijambo ryawe.
hano hari undi mwana dazuje gukurikira nawe agiye kusaho hari ijambo agiye kuvugana nawe mwami abwira abantu hakurya no hakuno abakomeye naboroheje mwami amahanga yacu mana hirya hino zaburaya na zabubirigi aho hose mwami akora ibitangaza n'imirimo kuko Imana igeze nawe utagera no muri Zambia Senegal aho hose mana uhagere kuko Imana igira neza hallelujah ngaho mwami wa umugisha ukoze mu izina rya Yesu amen. Goodbye.